Nge nashakaga yuko Sam Karenzi hari imvugo agomba kuzajya ageraho limite. Twabonye bibi byinshi ntidushaka gusubira mu bibi bikozwe na media. Murabizi abantu bifashishije freedom of speech bayikoresha nabi. Media abajournaliste munakora amakosa mugafata media nk'inkota mugiye gukebesha abantu babaha ibitekerezo cyangwa mutavuga rumwe ibintu. Aravuga ngo bamukure muri izo politiki. Politike na amanjwe. Ese ukibaza abanye politike na amanjwe? Sinzi abo numvise ko Sadate arwanira umwanya w'ubudepite. By the way, nge nabaye kandida depite mu 2008. Izo ndoto zo muri 2008 nyuma y'imyaka 14 nimbaye ntizifite, naba ntakura, naba meze nk'isabune isabune nikura ishonga. Nta muntu uzashaka kugira iki gihugu nabi ngo mubwire mu matamatama. Ndagusuhuje kandi ndagushimiye muri ukurikiye kuri TV muri aka kanya bari mu Rwanda cyangwa se mu mahanga mu bihugu bigiye bitandukanye cyangwa se mu Rwanda mu bice by'igihugu bigiye bitandukanye. Tugiye kuganira yitwa Sadate Munyakazi, muramuzi uretse kuba yaramenyekanye cyane muri Rayon Sports, ni umushoramari uzwi mu Rwanda, ni businessman, ni n'umuntu ukunze gukurikirwa ku mbuga nkoranyambaga akunda gutanga ibitekerezo ndetse na opinions zitandukanye. Muri iyi minsi maze iminsi urimo uri mu rugamba rwo kurwanya abantu bahakana bakanapfobya jenoside. Kimwe nabonye byakuriye impaka harimo aho wavuze ku myigaragambyo yabaye yakozwe n'abavuga ko ari muri guverinoma ikorera mu buhungiro yowe nitwa perezida Nahimana, padri Nahimana Thomas ndetse n'abari bafatanyije nyine bavuga ko bari mu myigaragambyo yamagana yuko abakurikiranwe ibyaha bya jenoside bo muri Niger boherezwa birukanwa muri kiriya gihugu. Mbere na mbere waduha ishusho yabyo urugamba nk'uru nguru, kumva ko abantu bakora ibikorwa udashyigikiye ugomba guhaguruka avuga ngo nkoresha umuyoboro w'imbuga nkoranyambaga nkoresha ngiye kubarwanya. Ndagushimiye Teo, reka nshimiye n'abadukurikiye ku Kwezi TV. Nashimiye nabanza kukwifuriza umwaka mushya muhire. Ntekereza ko muri uyu mwaka aribwo duhuye, n'abadukurikiye ubwo tubifuriza umwaka mushya muhire w'2022. Nibyo koko maze iminsi ntanga opinion zanjye, nanibutsa yuko opinion y'umuntu burya ni ntavogerwa. Ngiye mfite opinion yanjye ko mbona ibintu Teo afitiye n'undi afitiye. Icyiza ni uko bitaba yuko opinion yanjye iba sujet de débat, ahubwo nawe wayitangaho opinion nk'uko ubitekereza. Ariko mpereye ku cyo warumbwiye, hari icyitwa guverinoma fantome, niko bajya biyita kandi nako bari koko ni fantome ikorera mu buhungiro ngo iyobowe na Nahimana nkeka wari padiri. Iherutse gukoresha imyigaragambyo i Paris, ni imyigaragambyo nakurikiranye cyane ku mbuga nkoranyambaga. Nari mfite amashyushyu yo kumenya ngo ibitekerezo bya Nahimana na guverinoma ye iri fantome bishyigikiwe ku kigero kingana gute muri Europe, aho hari benshi mu bafite ibitekerezo nk'ibyo. Ariko icyambere cyaje kuntangaza ni uko nabonye ari nkene, aba guverinoma ni nkene, ntabwo mvuze ngo ni nkende, mvuze nkene, ndetse n'abayikurikiye nabo ni nkene. Impamvu mbivuga ni ebyiri. Ya mbere nuko umubare narinzi ko bari buteza mbuteyaje mu mujyi wa Paris, ariko umubare nabonye w'abantu batandatu umunani, harimo abafite za kamera nka babiri, ubwo n'abandi banyamakuru wenda nka babiri, wabara iyo myigaragambyo y'abantu nka bane cyangwa batanu, ugasanga nyine ni nkene. Ariko nkene kubera iki? Kubera yuko ibitekerezo bya Nahimana n'abandi bagenzi be bafite ibitekerezo nk'ibye bimaze kuba nkene nyine, abantu bamaze kubamenya ibyo ibitekerezo byako ntaho byatuganisha. Iyo myigaragambyo rero yari ishingiye ku kwirukana kwakozwe na guverinoma ya Niger, kwirukana abanyarwanda umunani bakurikiranyweho ibyaha, icyaha cya jenoside yakorewe abatutsi. Ndetse abo bantu umunani bari mu kaziga, navuga yuko kayoboye, kagategura, kagashishikariza gukora jenoside yakorewe abatutsi mu gihugu cy'u Rwanda. Ni icyemezo cya guverinoma ya Niger ngiye ndashimye cyane, kuko yilanze konte yuko guha umwanya abantu nk'abariya muri sosiyete yawe
ari nko gukora sakirirego cyangwa se kwima agaciro abakorewe genocide. Ni guverinoma ya Nigeria yaje gufata icyemezo nyuma y'amasezerano ye yagiranye na Loni, iza gufata icyemezo cyo kubirukana ku butaka bwayo. Yayatanze iminsi irindwi ariko haza kubaho ibiganiro, babongera iminsi 30 nayo izarangira mu matariki nk'atatu cyangwa ne y'ukwezi kwa kabiri. So icyo cyemezo cya guverinoma ya Niger nge nashimye bo cyarabarakaje ariko kibarakaza nta mpamvu. Wenda wambaza uti se kuki we washimye icyo cyemezo cya guverinoma cyo kwirukana abantu barangije ibihano byabo cyangwa se babaye abere. Sinzi niba cyari ku byo uzakumbaza ariko ntivuzeho navuga ngo tubanze tumenye aba bantu ni bantu ki. Bari abantu 8 ni bamwe mu bateguye genocide bayishishikariza abantu bakora ibishoboka byose kugira ngo genocide ishyirwe mu bikorwa. Ni ukuvuga ngo nk'abantu 8 tuzi ko bari ku ruhembe rwa guverinoma zateguye genocide, ni ukuvuga Habyarimana ndetse n'iya sindi kubwana na Kambanda we, ntago wabatandukanya cyane ni na genocide. Ariko icyari gikomeye iyo bataza gutegura iyo genocide, iyo bataza kugira biriya bitekerezo, aka kanya akaga u Rwanda rwagiyemo, ingaruka turimo kuviva zabyo ntago zari kubaho, ahubwo tuba turimo kuririmba ibindi. Miliyoni irenga y'abantu yapfuye ntago iba yaragiye, yari amaboko y'igihugu, yari imitwe itekerereza igihugu, yari iterambere ry'igihugu. Abo bantu 8 rero nkuko mubizi bahamijwe ibyaha n'urukiko, abenshi muri bo bahamijwe ibyaha n'urukiko mpuzamahanga rwashyiriweho u Rwanda mu gukurikirana ibyaha byakozwe mu gihe cya genocide. Ibyaha byibanze ibyaha byabaye cyane cyane kuva ku itariki ya mbere y'urebye z'ukwezi kwa mbere 1994 kugera igihe genocide yahagarikwaga. Ariko ukibaza ngo aba bantu ko bari ku isongero byaje kugenda gute kugira ngo bagirwe abere, abandi bahanishwe ibihano bya burundu ku rwego rw'ibanze, ariko mu bujuri ugasanga bagabanyijwe ibihano byari burundu bihindutse imyaka wenda 15. Ariko mu gihe bagikora n'ibyo bihano hakaza umujije akaza rimwe na rimwe agatanga ibyo bita liberation conditionnelle cyangwa se kurekura abantu kubera impamvu runaka. Ibyo byose ngiye iyo mbihuje ariko nta nabihuza ariko nanakomeze. Nanakomeze mvuge ngo abo bantu nyuma yuko bagabanyijwe ibihano barekuwe igihe kitaragera, Loni noneho ishishikajwe cyane no kubaherekeza aho bajya hose, aho kubacyura iwabo mu Rwanda ngo baze bane nabo biciye rimwe na rimwe biyunge rimwe na rimwe bubake igihugu mu buryo buri positive butandukanye na negative bari barimo. Ahubwo Loni igiye kubaherekeza ibajyane muri Niger, ibahe amatike y'indege, ibahe ibihumbi 10 by'amadolari bingana na miliyoni zirenga 10 z'amanyarwanda ya installation, ibahe amafaranga yo kubatunga ya buri munsi, ibahe aho baba. Ugasanga Loni nyuma yuko igeze ku rwego rwo kutabasha guhagarika genocide ikaba yirebera iciye imanza zibera kuko urwo rukiko ni urwayo, irekuye abajenosideri ariko noneho igiye no kubaha imperekeza mu buzima bwabo. Ibyo byose ukibaza ngo se Loni irabikorera iki? Njye njyana nibaza tufata abanazi bakoze genocide y'Abayahudi, ese Loni yabaherekeje mu urwo rwego? Iyo dusumye amateka dusanga abo bakoze genocide y'Abayahudi isi yari yaranje irabashakisha ku buryo n'ibitekerezo byabo ntabwo byari byemewe kujya mu isi ngo abantu tubivive. Tubona umunazi wigamba ko ari umunazi, tubona umunazi uhakana genocide yakorewe Abayahudi, bagiye kwisha za Chili, bajya kwisha za Argentine, bajya guhindura identity zabo kugira ngo kuko icyaha bari bakoze bibakoreye isi n'ikiremwa muntu muri rusange cyari cyabateye isoni, cyabateye kujya kuri ya kominote y'abantu. Ariko genocide yakorewe Abatutsi abayikoze baridegembya, abandi barafungurwa nk'uko twabibonye
bakagirwa bere nkuko twabibonye barangiza bakajya no guherekezwa mu buzima bwabo bahabwa amafaranga nkeka ko ari amafaranga menshi ugeranyije n'umunyarwanda uri hano hanze nkibaze ngo se ikibazo njya nibaze ese Loni yaba yarishyigikiye genocide yakorewe abatutsi kugira n'ubwiherekeza igahana imperekeza bayikoze cyangwa se igahemba abo bari bari ku ruhembe rwo gutegura no gushyira mu bikorwa genocide ibyo bibazo byose rero umuntu amaze kubyanaliza usanga ari ibintu twebwe nk'abanyarwanda tutemera genocide tugomba guhagurukira tukanamagana tukerekana ububi bw'abo bantu ariko ntiwavuga ububi bw'abo bantu ngo ugarukize kuri genocide gusa bari abantu munani mu kuburana kwabo ntibigeze bemera ko mu Rwanda habaye genocide yakorewe abatutsi ntago babyemeye mu kuburana kwabo ndetse na nyuma yo kuburana bamwe mwumvise yuko bashatse gukomeza umugambi wo kujya kurimbura abatutsi ndetse n'abanyarwanda mwibuka Sadate Innocent muri 2017 yafatiwe ku mpaka wa Tanzania n'u Burundi agiye muri FDLR ino kuvuga ngo yavuze ati umugambi nateguye wo kurimbura abatutsi mu Rwanda sinawugezeho none reka nshaka uko ncika nje muri FDLR nje kurangiza wa mugambi wanje niba mukurikirana ubwo ntanze urugero rumwe mukurikirana interviews z'uyu munsi ubu akakanya kuko ronirimo kumuhundagaza amafaranga irimo kumukorera ibitangaza interviews zose ni ukuvuga ngo mu Rwanda ibintu bihinduke ubutegetsi buhirikwe abanyarwanda bahindura ubutegetsi bwabo babwange bagire gute ese ukibaza umuntu wateguye genocide akayishya mu bikorwa akayifungirwa wenda akarekurwa nkuko yarekuwe aka kanya akagombye kuba gifite umugambi wo kuza kurimbura abanyarwanda aho rero niho duhera tuvuga tuti abantu bakomeje guceceka abantu bakomeje kurebera twazashiduka wa mugambi ko kugiye kuba repete ega burya nubwo turi muri mu gihugu gifite inzego natwe nk'abanyarwanda nk'abaturage hari responsibility dufite nk'umuturage yo kugira ngo ibibi bishobora kuba ku gihugu cyacu tubyamaganye bitandukanye na bya bindi abantu batekereza ko ari ukurwanira imyanya sinzi abo numvise ko Sadate arwanira umwanya w'ubudepite by the way nge nabaye candidat député mu 2008 izo ndoto zo muri 2008 nyuma y'imyaka 14 nimbaye ntizifite naba ntakura naba meze nk'isabune nikura ishonga niba muri 2008 narategezaga kuba député uyu munsi nakagombye gutekereza ibindi gutekereza kuba miliyaridere gutekereza gukorera igihugu cyanjye kuba mu bantu bahanya ko igihugu gitera imbere ariko ntabwo ibyo dukora kugira ngo turwanire imyanya cyangwa n'ibindi bisa nabyo urakoze tukiri kuri icyo twahereye no kubye imyigaragambyo yabaye nabonye mu by'imyigaragambyo mu bitekerezo bavuga barwaye ngo Perezida wa Repubulika Paul Kagame yapfuye muri 2020 ya ni ikintu gisekeje ariko igisekeje suvuga ibyo ngibyo ahubwo igisekeje ni reaction twebwe abanyarwanda dukora reka mpere kuri madame Idamaje yatangaje yuko Perezida wa Repubulika yapfuye kandi arahita tukamubona arakora ibiganiro tukamubona arasura abantu tukamubona ariko abwira abanyarwanda ko uwo muntu yapfuye mu Ipari mu Gifaransa gipfuye uze gusoma ziriya pankarite umuntu yagerageje kugeranya nibwo abona we ndicyo bashaka kuvuga ariko urebye igifaransa cyabo wajya ngo ni cy'abantu batabipari wenda ni nkatwe tuba mu Rwanda kitari ikirimi dukoresha buri munsi batangaza ngo Perezida wa Repubulika yapfuye mu 2020 ariko twebwe nk'abanyarwanda tubona ibyo reaction yacu yabaye iyihe media yacu mu akagombye kuba mutubwira munaturebera munatwumve munaduha amakuru reaction yabaye iyihe silence absolue silence radio ibintu byose twaracecetse turabyihorera ese ni bya bindi ngo kino di mo konsa ese ni bya bindi twumva yuko umuntu atagize icyo avuga ku kintu aba yakemeye cyangwa se niko natwe tubibona nk'abanyarwanda so reaction ngewe y'abanyarwanda kuri icyo kintu niyo yakomeje kunangaza ni nayo nahagurutse ndavuga ngo no ntabwo umuntu akomeza gukwirakwiza ikinyoma ngo tubyemere ntabwo umuntu akomeza kudenigra ubuyobozi bwacu kubutesha agaciro ngo tubyemere nta nubwo twakwemera yuko nk'abanyarwanda
umuntu yaba ya denig igihugu cyacu yatesha agaciro igihugu cyacu kuko niba uvuga ngo tuyoborwa n'umuntu wapfuye twebwe abanyarwanda miliyoni 12 cyangwa 16 tukabirebesha amaso tugaceceka natwe ubwacu twaba dufite ikibazo twakagombye kuvuga oya oya ku kibi erega kuvuga oya ku kibi ntago ari ibintu bibi so ibyo bari abavuze ntago barabizi neza kunya kwa president wa republika ariho ndetse ko akoreye igihugu cye neza ariko mu rwego rwo kumutesha agaciro mu banyarwanda mu rwego rwo kuyobya imbaga nyarwanda mwibuka ababivuga zagoma abantu bagakora imyigaragambyo bishima mu rwego rero rwo gushaka gutesha agaciro ubuyobozi bwacu ngo tubitere icyizere niho bakora ibintu nka biriya ariko icyo nibaza wowe munyarwanda ureba iki kiganiro wowe munyamakuru uha abanyarwanda makuru wakoze iki wakoze iyihe reaction kugira ngo umunyarwanda amenye amakuru y'ukuri kugira ngo umunyarwanda amenye ko bari abantu bafite indi migambi yihishe inyuma y'amagambo bavuga so icyo nicyo kibazo rero nicyo kintera impungenge kurusha ibyo umuntu yavuga muri propaganda ze zipfuye tunabyongeye zipfuye kurusha ngewe yuko nabyumva ngiye rero ku giti cyanjye nahisemo yuko umuntu uzajya ushaka gutesha igihugu cyacu agaciro uzashaka kwamamaza gupfobya genocide n'ibindi bisa nabyo ko nzavuga oya kandi nkanamubwira muri to isobanutse yumvikana idacya ku ruhande rw'ibintu impamvu nyamukuru yatumye ntekereza kuganira na Sadate munyakazi nuko tumuzi cyane muri football yego ariko n'ubushize twaraganiriye ngira ngo mbikubazaho ariko nshakongera kubikwaza uyu munsi yego niki gituma umuntu w'umusportif yumva ko bidahagije hari ibintu tuvuga ngo sinjya mu bya politike ntibindeba biriya ngewe ndi umusportif ibya politike ntibindeba ariko kumva ko ari inshingano zawe ko nabiriya abantu bavugaho batavugaho rumwe ushobora kugira umusanzu cyangwa ushobora gutanga umusanzu wawe kugira ngo ugaragaze aho uhagaze utange ibitekerezo ukoresha imbuga nkoranyambaga mu kugaragaza icyo utekereza kuri gahunda za leta ku bikorerwa abanyarwanda mu kwamagana ibyo ubona bise by'igihugu kuri we biza gute it's simple ni ikintu cyoroshye igisubizo kiroroshye cyane ni umuturage mwiza agomba kubaho akunze igihugu cye aharanira iterambere ryacyo aharanira yuko igihugu cye kigira ishema mu mahanga ukabona yuko igihugu cyawe ari cyo gihugu kiruta ibindi byose kuko niko karanga kawe niyo mpamvu umuntu wese ushatse kugishyira hasi umuntu wese ushatse ko gishwanyagurika cyangwa kizamo amakimbirane cyangwa kizamo induru ugomba guhaguruka utitangura umusiporutifu ese yaba ngisiporutifu twigira abanyine ntibindeba ntiturebwa se n'igihugu ese siporo igihe igihugu kizaba kitakiriho kiri mu kaduruvayo n'induru iyo siporo tuzayikora mbere yuko mba umusiporutifu mba umunyarwanda ariko umunyarwanda mwiza ukunda igihugu cye urebere ibyiza by'igihugu cye uharanira ishema ry'igihugu cye niyo mpamvu ndenga siporo nkarenga business zanjye nkora nkarenga ubuzima bwanjye busanzwe bw'umuryango wanjye ariko nkavuga nti aba bandi bavuga cya gihugu nabi bashaka ko kiba kibi bashaka iki ndavuga no kandi iyo no ikaba no ikanashimangira nkanayivuga ntategwa cyangwa ntavuga ibintu ngo bisobanuke neza ntago twebwe muri isilamu ntago twemererwa kuba akazuyazi iyo ukonje urakonja niyo ushyushye urashyuha iyo nahisemo mpitamo kandi icyo nahisemo ndagishyigikira kandi akenshi mpitamo ibyagirira abantu muri rusange akamaro wigeze kuvuga iby'ubudepite nabyo nabonye abantu babivugaho ku mbuga nkoranyambaga bati Sadate ibintu aba ari kuvuga aba ari gushaka kugira ngo azabone umwanya w'ubudepite ubivuze mu kanya uvuga uti sinasubiramo cyangwa sinasubira ku gitekerezo cyo kuba umudepite nageze ku rundi rwego rw'imitekerereze ariko ubundi byo byaje gute kugira ngo bize kuvuga ngo ushaka kuba umudepite mu Rwanda no ku isi muri rusange ariko cyane cyane mu banyarwanda tugira ikintu cyangwa se muri media cyangwa muri communication tugira ikintu cy'ubuhanga cyo kuburizamo inkuru icyari inkuru ugashaka kukizanamo ikindi abantu barangariye ku bindi nta declaration n'imwe nigize nkoramvuga yuko nshaka kuba umudepite byaje kuntangaza ubwo umwe mu banyamakuru yavugaga yuko kwishyanura kuvuga menshi ari umuntu aba ashaka kuba umudepite
nabyumvisemo yuko abadepite nyine mu Rwanda ubwo kugira ngo agiye mu mwanya yishyanura cyangwa avuga menshi ariko icyo nshaka kuvuga ni umuntu kuzana igihuha cyo kugira ngo haveho inkuru ni umuntu yagiye ku mateleviziyo ku maradiyo no ku mbuga nkoranyambaga no ku maradiyo n'ibiki byose akavuga yuko Perezida wa Repubulika yibeshya yuvuze gutyo kuri ngiyewe numva nkomereye asa ntaho ashaka kuba tarabikurikiye ubundi kuko ntabwo ngiye ndi guce ku ruhande uri kumutsinda ariko n'umunyamakuru Sam Karenzi ntabwo ari ibanga twabonye kuri Twitter habamo guterana amagambo ubundi umuntu udukurikiye utarabikurikiye igitekerezo cyaho byahereye kugira ngo muze igitekerezo cyanjye aho cyahereye cyavugaga ngo inkuru dukora tujye tubanza tujye tugira gitangira tujye tugira naho n'imirongo ntarengwa niba muri ministeri ya sport harimo ikibazo wenda kubera icyemezo runaka cyafashwe by the way nicyo cyemezo cyari cyafashwe nanjye ndi mu bagikritize nemeza yuko guhagarika champion cyo guhagarika champion nemeza ko atari icyemezo kiri cyo cyari icyemezo nahamya yuko cyafatanywe ubunebwe ariko iyo tugere turenze iyo ministeri tukavuga yuko noneho washyizeho abo ba ministeri ashobora kuba yaribeke uwo kandi nyakuba perezida wa Repubulika mba numva utangiye kunshoka kuko ibyiza iki gihugu kigezeho tubikeshanya kwa perezida wa Repubulika imiyoborere ye myiza kuko buriya niwe twe abanyarwanda duha manda niwe duha igikumwe cyacu niwe duha igikumwe cyacu tumutora kugize dukoresha igikumwe nuko buri muntu agiye igikumwe cye kuki tutajya gutura ngo dukoreshe ikaramu se twandikeho okay cyangwa yego tugatera igikumwe nuko buri muntu wese aba afite igikumwe cye nukuvuga iyo ngiye nka mu gikumwe cyanjye akanjye imbere nka mu ginyuma kandi nkabona koko arimo kunyuburira igihugu neza iyo utangiye kuvuga yuko yibeshya mu gushyiraho abayobozi bambona utangiye kugera ku indi ntera mbona yuko ushaka kunyeka ko perezida wa Repubulika y'u Rwanda afite inserte marge de l'erreur iyo erreur ni ime ariko umuyobozi mukuru w'igihugu wishaka kumutakarisha autorite ye ashobora gutuma umuntu akamutenguha umuntu ashobora n'uriya muntu tuvuga ko yamutengushye ashobora kuba ariko yabyumvaga kandi wenda yumva ko n'icyemezo cyiza yafashe kirengera ubuzima bw'abanyarwanda ariko bigarukirize ko umuntu wibeshye wijya kuwamushyizeho ibyo ni urundi rwego umuntu aba atangiye gutera niyo mpamvu ngiye mvuga ngo hari rinyeruje nihaye hari mirongo ntarengwa nihaye mu buzima bwanjye mu mirongo ntarengwa nta muntu uzashaka kugira iki gihugu nabi ngo mureke mubwire mu matamatama nta muntu uzashaka gutuma dutakariza icyizere ubuyobozi bwacu murebesha amatama niyo mpamvu mubwira nkavuga ngo hoya ibi wavuze sibyo kosora imvugo zawe aha tutazanagera ahatagerwa so ni muri urwo rwego nashatse gukosoramo mugenzi wanjye nanamubwira mu kinyabupfura cyinshi mu gicuti cyinshi ariko inyuma bivukamo intambara umuntu atari yaniteguye intambara inashorwamo abantu baba umuntu umwe ufite YouTube account nyinshi za Twitter bibaho muri communication urabizi yaba se nabo benshi bafite ibitekerezo nk'ibyo umuntu akenshi unasanga umuntu abantu bashyigikira umuntu wageze mu makosa uzarebe nko kera nk'umuntu yazaga yakwica umuntu ku gasozi bamara kumwica bakaza kumufunga abantu bagasigara baririra uwo bagiye gufunga yo buriya se abana be bazabaho gute yo ntago baririra abo yagize victim ahubwo bararira wa wundi ugiye kwishyura ibyo yakoze so ni ku isi iteye ariko abantu bagomba gukanguka bakareba ngo se uburenganzira bw'itangazamakuru freedom of speech freedom of journalism freedom n'ibindi tubikoreshe dutakarisha ubuyobozi bwacu icyizere cyangwa tubugaragaza ko budashoboye cyangwa tubukoreshe tubaha ibitekerezo bikanabageraho kugira ngo barusheho kutuyobora neza intambara reka ndeko byita intambara wenda uko guhangana uyu munsi kugeze hehe kuko uravuga uti natangira ibitekerezo umuntu ko ari kurenga umurongo ariko nkurikije uko nabonye kuri Twitter bimeze nakubonye byakomeje gufata indi ntera mu guterana amagambo navuga ngo byo ku rwego rwo hejuru sinavuga ngo biri ku rwego rwo hejuru turi muri freedom of speech njye mfite uburenganzira bwo gutangaza icyo ntekereza
ntanuzanya muri ubwo burenganzira icyo abanyarwanda cyangwa isi ya nyambura ho burenganzira no gutanga ibitekerezo bitari byo cyangwa bisenya rero kuba narabwiye munyamakuru mugenzi wanyu yuko yarenze ihaniro ko kuko iwacu banyigishije yuko abakuru babara abakuru burya badakosa batibeshya ye batanabeshya nabimubwira bikaba intambara bikaba ibintu birebire ndetse akanakoreshwa amagambo akomeye mu kiganiro mu kunyishyura aha media abajournaliste munakora amakosa mugafata media nk'inkota mugiye gukebesha abantu babaha ibitekerezo cyangwa mutavuga rumwe ibintu aravuga ngo bamukure muri izo politiki politike namanjwe ese ukibaza abanyepolitike namanjwe politike yo namanjwe ese izi mvugo zigamije iki ese izi mvugo zihatse iki kuko ngiye site ntago ndimo kuvugira umuntu ibyo atavuze ndavuga ibyo umuntu yivugiye twese tubyumva ngavuga izi mvugo zigenda zototera zigenda zitesha agaciro abayobozi abantu runaka kujya mu nteko bisaba kuvuga menshi no gushyanuka no kugira guti izo mvugo zihatse iki ese ni ugucikwa bya kimuntu ese ni ukuvugishwa n'umujinya cyangwa hari ikindi kibyihishe inyuma ibyo byose rero njye mbona atari intambara ahubwo ni ba bantu batarimo kumva icyo twebwe nk'abagenerwa bikorwa muri b'abanyarwanda icyo dukeneye amahoro dukeneye ituze dukeneye kwiteza imbere dukeneye twabonye ibibi byinshi ntidushaka gusubira mu bibi bikozwe na media hari media nyinshi hano murabizi abantu bifashishije freedom of speech bayikoresha nabi umuntu akajya kuri YouTube akatubwira ko FPR yishe abantu yakoze genocide umunyepolitiki akaza avuga ngo bajye kumwereka urwibutso rw'abahutu bishwe muri genocide atugaragariza ko habaye double genocide ibyo tukabikekeka tukabirebesha amaso umuntu yavuga ko ari umwanda ibikuba bigacika noneho uwavuze ko ibyo ari umwanda nabambwe no ese wowe kuri ibyo bibi byakozwe watanze uwe musada kugira ngo abanyarwanda babone ukuri icyo ni nacyo ni nayo media ndimo gukritika aka kanya media itaratubwiye ko inosa sagatwa niwe sagatwa sagahutu yari agiye kujya muri FDLR arekuwe n'urukiko rwa Arusha iyo media yaracecetse iyo media itaravuze yuko idamage arimo kutubwira ngo umukuru w'igihugu yarapfuye ngo tuyobewe n'umuntu wapfuye media ya silence absolue iraceceka ariko umuntu wavuze ko ibyo ari umwanda nabambwe sinzi niba ari akararanye ipfunwe niba ari akagize gute nabambwe so come on ntabwo ari ukubamba gusa njyewe ntagukundira yuko abantu bigisha ikibi abantu bashyigikiye ababa pro-genocidaire cyangwa se abantu biyegereza cyane abajenosideri babagirira impuhwe babashyigikire kurusha uko twakosora amakosa y'abo bantu barimo kutubeshya cyangwa bashaka kwangiza igihugu nkavuga rero nti media maybe mwahawe freedom mudakwiriye wenda igihe cy'uko mwaba free ntago ari iki ngiki kuko uburyo irimo gukoreshwa njye mbona ari ikibazo ku gihugu kurusha uko byaba igisubizo ku gihugu so njye rero ndavuga ngo umuntu wese uzahakana jenoside umuntu wese uzatesha ubuyobozi bwacu agaciro umuntu wese uzahishingira jenoside umuntu wese uzashaka uru rwanda rusubiramo induru n'akaduruvayo n'ubwicanyi n'amacakubiri for sure ni umwanda n'uwumva rwose yuko yibona muri uwo mwanda I'm very sorry ariko niyo reality muri komantere z'abantu kuri twitter bati Sadate ushaka kubambisha Sam Karenzi burya kukubwira ngo wikosore ku kintu runaka iyo uzi ubwenge ahubwo uragikosora kurusha uko ukiteramo polemike yindi nabikubwiye neza
nge nasaka ishakaga yuko Sam Karenzi hari imvugo agomba kuzajya ageraho limite kimwe nabandi si Sam Karenzi by the way nabandi bose hari ahantu bagomba kutarenga hari iyi famille first family ni famille noble ni famille twakagombye kwibonamo twese kuko ibitureberera byinshi kandi naharanya ko tubaho ariko iyo ubyise ko ushaka kubambisha umuntu wajya no kumusubiza gukongeramo kurata yuko wavukiye hanze ko kuvukira hanze bituma ubumukunda igihugu cyane by the way twabonye abavukiye hanze babaye ibigarasha iyo yasa amateka mashya nta nubwo ibyo twiga mu bitabo ntabwo umuntu yakagombye kuhita ajya kuri radio ngo avuge ko abavukiye hanze hari noble muri iki gihugu aribo nta shyikirwa aribo nta korwaho cyangwa aribo ari ikimenyetso cy'uko ukunda igihugu ntabwo ari kuko akagombye kujya kuvuga kuri radio ukadefenda ibitekerezo byawe kusha yuko uvuga ngo abanyepolitike na politike ni amanjwe no ibyo nge je cite by'umuntu aba yavuze ntago ngewe mbambisha umuntu abambishwa nibyo we yikorera icyo nagira inama rero umugenzi wacu ndetse nabandi mwabonye freedom yo gutangaza makuru no kuyatara n'ibiki byose mu byo mukora natwe dufitemo party bitureba nk'abanyarwanda twifuza yuko bitatubera ikibazo ahubwo byatubera igisubizo n'abanya n'abavuga bati Sadate ntabwo yaba ari bya bindi bya na Sam Karenzi bya kera bikomeje akaba ari umukino w'ikirarane umukino w'ikirarane navuga yuko se pasa njyewe ntabwo nabikoze kubera inzika nabikoze numva ko umuntu yatangaje ibintu ku karubanda mbonamo ibyo njye ntumva by the way bashobora kubona yuko atari ikosa ndabimubwira ariko kubigira big deal cyangwa beef ndenga kamere ibyo byo nuko abantu babifasha ariko nta mukino mbona nakina na Sam Karenzi we are not muri the same akazi muri society tuyatandukanye ntiduturanye ntitugize gute ntago mbona icyatuma waba ari umukino w'iki inzozi za Sam nk'umunyamakuru ni ukuzaba PR somewhere mu kigo runaka inzozi ze ni nk'izo zose ariko izo sizo nzozi zanjye ntago rero ari umukino twasubitse turimo gusubukura kuko tutari no ku rwego rumwe by the way so ku byabaye byose no ku magambo mwateranye utagiye ku mbuga nkoranyambaga dusetebe komantere z'abantu ni iki ubutumwa wamuha ku byo wamubwiraga wenda inama ni iri simple rwose pe Sam Karenzi na bagenzi bawe babanyamakuru mureke duharaniye kubaka igihugu tugire critique zubaka ariko gushaka gutesha agaciro igihugu gushaka gutesha agaciro abayobozi b'igihugu kuri uwo murongo especially kuri nyakwa perezida wa republika kuri uwo murongo ntago nabikunda nta nubwo nabirebera burya abanyarwanda ni abantu ngo bahora bicekeke bategereje ibizahinduka nta uvuga icyo atekereza nta ushaka kugaragaza pozisiyo ye ariko kuri njyewe ntago mbyemera ni nayo mpamvu navuga nti mon frère mon ami rwose cool down gwino hasi wumve inama abantu bakugiriye ntago perezida wacu yibeshya yibeshye hari byinshi byapfa muri iki gihugu ashobora kubeshywa birashoboka ashobora kuvangirwa birashoboka ashobora no kugira viziyo zinyuranye hari abantu nabonye ngo niba atibeshya ngo kujya ahindura guverinoma ntabwo guhindura guverinoma bivuze yuko wibeshya no biterwa na target ushaka uno munsi dufite prime minister w'umutekinisiye tugenda turashaka ko ekonomi y'igihugu iba developpe iba iba ku rwego rw'ejo niyo mpamvu twazanye abantu baba expert muri icyo kintu ntabwo bivuze yuko kuba yarakuyeho minisitiri w'intebe runaka cyangwa guverinoma runaka ari uko yari yarayibeshyeho abantu bijijisha abantu kuko umuntu ahindurirwa n'imyanya no munsi nshobora kuba ndi mu bucuruzi nkoherezwa ahandi kugira ngo ntange uwo musada aho hantu cyangwa se nubake igihugu aho hantu ariko ntabwo bivuze yuko uwari wanyohereje ahantu runaka yari yaribeshye yibeshya no so abantu rero bikwitiranya ikintu nk'icyo ngicyo
cyo guhindura guverinoma cyangwa abaminisitiri cyangwa abandi bayobozi ngo bumve yuko ari uko perezida aba yibeshye guhindura umuyobozi cyangwa ushyiraho umuyobozi biterwa n'ibintu byinshi kandi byose biri muri target yo kubaka igihugu. Adusoza ikiganiro nashaka ko ugira ikintu ubwira abantu bamwe n'abamwe bumva yuko kuba ari mu myidagaduro ari mu mikino kuko n'abanye no muri komantere bavuga bati Sam Karenzi na Sadate mwahuri mu bijyanye n'imikino ibya politiki mu rubyamo gute kumva ko ibintu bya politiki byo kugaragaza ibintu bise bya leta hari abantu bireba ariko bari mu mikino bari mu myidagaduro bari ku ruhande umuntu waba utekereza gutyo abatekereza hafi ntago kuba ndi perezida wa ekipe y'umupira w'amaguru cyangwa ndi umunyamakuru wa siporo bivuga ko politiki y'igihugu itakureba. Ese politiki y'igihugu ni iki? Ni ukumenya iki igihugu gigushakaho wowe ukakibera umuturage mwiza we n'umuturage mwiza abakina politiki nziza iyo uturaniye neza umuturanyi wawe abari politiki nziza iyo ukora gahunda bakakubwira kwikingiza ukabikora ni politiki nziza kuko iyo utabikoze wanduza abandi. Politiki rero ntabwo ari amanjwe nk'uko byavuzwe n'umwavugaga ahubwo politiki ni ukugira ngo urebaho icyerekezo cy'igihugu cyawe urebe uko kigomba gukora ni nayo mpamvu wazamo n'abandi bakina uwo mukino wa politiki ariko wenda bari muri opposition njye ndeba Green Party Habineza ari muri opposition ejo bundi yavugaga yuko afite projet yo gutera ibiti yes iyo ni politiki nziza y'ibidukikije yo kurinda environnement yacu ibidukikije byacu niba tubyuka tuvuga ngo hakeneye politiki nziza mu mupira w'amaguru cyangwa muri siporo neze mu batari politiki turimo kuvuga nyine politiki se kwa politiki ni ibidukorerwa n'ubuyobozi bwiza ni uguteza imbere igihugu cyacu utiteza imbere ku giti cyawe utireba we nka Sadate ahubwo dutere imbere dutekereze yuko umusportif atagomba kwigiranira ntibindeba kubikorerwa igihugu cye ahubwo muri icyo gisata arimo cya siporo na hatsimbataze politiki nziza y'igihugu avuge mituweli avuge ubumwe n'ubwiyunge avuge gutera imbere kw'abantu avuge kubana kw'abantu twibagirwe hututsi twa ahubwo turebe ndumunya ko turi abanyarwanda so ampedemo ntago kuba umusportif bivuze yuko banyane habindeba muri kuri politike yawe dasoka waburi kure yukuri cyangwa se waburi mu gihugu cyo kitakurimo ushobora kuri mu iki gihugu cy'u Rwanda ariko Rwanda rutakurimo wowe mu mitima wawe no mu maraso yawe ariko umunsi igihugu cyakubayemo munsi igihugu wakiyumvisemo uzamenya iki icyo politike nziza aricyo numana gushimira Sadate Munyakazi ku mwanya waduhaye ndetse n'ibitekerezo wadusangije twari byiza ko n'ibyo bintu abantu bibwira cyangwa sanarize zabo wenda bahere kubyabona ku mbuga nkoranyambaga bakumva no kuri kwa nyir'ubwite bakumva n'ishingiro ry'ibitekerezo bye tukarushaho kuganira ndetse no kungurana ibitekerezo mu buryo burushaho kubaka igihugu numva nagushimira nakwifuriza no gukomeza kugira ibihe byiza mu kazi ukora ka business ndetse no kugira umugisha mu byo ukora byose muri uyu mwaka turimo murakoze cyane Teo kandi uwo mugisha mutwifurije ni ukuri namwe Imana izawubahe na timu yose ya Ukwezi TV muzagira ibiganiro byiza muzadufashe kubaka igihugu cyacu muzareke duharanire yuko u Rwanda ruba urwa mbere ku isi yose twumve yuko umunyarwanda intego ye ari ukumva ko igihugu cy'u Rwanda cyaba ikihugu cyiza kurusha ibindi byose byabayeho kuri iyi si ndabashimiye cyane kandi Happy New Year umwaka w'ishya n'ihirwe uburumbuke n'ibyiza byinshi ku gihugu cyacu cy'u Rwanda ku bayobozi bacyo ndetse no ku bakunzi ba Ukwezi TV murakoze cyane.